Aya my friend, muhawe ikaze tuganire sibyo twongere twiganirire kameme. Abagabo batatu ubona kuri table hano ni abagabo bibigwi, buri umwe yarakoze muri showbiz nyarwanda. Nekereza ko yisubu utangira kuba buri umwe kumukacinga unakurura audience zabo. Harimo Fata ku mavuta, Jihad, DC Clement, so bose muri showbiz nyarwanda baragakoze my friend. Buri umwe yahabwa indabo ze kubyo yakoze, ariko icyo nje ngo twiganirire, aba papa ni bakuru pe, bari mature enough kuko hafi ya bose barubatse. Usibye wenze Jihad tuvuga utarufite urugo, ariko abandi nyirizina buri umwe yarafite urwe rugo. Urumva nta bantu bari enough hafi ya bose, bari mature enough. Ariko icyo ngewe ndi kwibaza, aba bataramu baba bafite ikihe kibazo? Ni ikiganiro kibi bakoraga ku Isibo Radar, kuko buri umwe yakoze ku Isibo Radar. Isibo Radar ni ikiganiro kimwe kiba ku gitangazamakuru cyitwa Isibo Radio, Isibo TV, ariko buri umwe yagiye atabwa muri yombi akora ku Isibo Radar cyangwa se mu Isibo Radar, nta n'umwe utarahakoze. So twibaze, umbaze nanjye nkubaze, sibyo? Ni ikiganiro kibi gitera umwaku. Eske ni Isibo ishobora kuba, so kwibasira igitangazamakuru, ni Isibo ishobora kuba idafite abantu bazi kurambagiza abakozi? Ikibazo ubundi mwebwe mubona kiri he ba fans my friend, sibyo? Mwebwe mubona kiri, kuko ndakeka buri umwe hano urimo aranyumva ntagabuze umuntu yafanaga muri aba bantu, sibyo? Nabuze uwo yafanaga, I know. Nubuze kuba wenze niba utarafanaga Fata ku mavuta, wenze se wafanaga Jihad cyangwa se DC Clement, ariko kuri buri umwe wowe wifaniraga mbwira muri commentaire. Abajama konzi ko nge kuko buri umwe ibyaha aregwa uzagukurikirana, sinzi nimba mujya mubasha gukurikirana imanza zabo. Buri umwe ibyaha aregwa pe biba bimuhama kandi 100%. So ubushinjacyaha bubi kuko buri umwe ibyo aregwa bakibishyira ku meza my friend, nawe uhita utinyamo. So ukibaza nticyaba ari ikiganiro nacyo se gitera umwaku? Erega nabyo bibaho. Maso ushobora kumbwira ukuntu abantu batatu my friend bafite izina rikomeye muri showbiz bashobora kuza buri umwe akora ku kiganiro kimwe ku iradiyo imwe, buri umwe agenda gake gake babatwara gake gake, kandi ibyo baregwa bagasanga nta n'umwe urengana. Yes, nabo bakanemera ibyaha kandi ni ibintu babyumvikana. Iyo bari kuburana ni ibintu babyumvikana pe, nta n'umwe wegeze atabwa muri yombi ngo aburana avuga ngo ngewe ngo ndabeshyerwa. Oya, abonaga yuko kabisa bibahamo. So ubushinjacyaha bubi, ahubwo hari naho usanga n'abayobozi bavuga ati buri umwe twagiye tumuhamagara tumwihaniza bwihishwa, kandi ugasanga nibyo, niyo baburana ubona nibyo. Ariko se nkibaza aba bataramu mwarabakundaga pe, nta n'umwe mutakunze nk'abafana, sibyo? Niki wabwira buri umwe, cyangwa se niki wamwifuriza so guhinduka my friend? Tubifurize guhinduka. Bazatahe ari
bataraga bameze neza, kuko urabona nka DC Clement we today ntago yaburanye ngo yabyanze, ntago tuzi impamvu. Ahari tuzamenya impamvu nko kuwa kane yagarutse yemeye kuburana, ariko nawe ibyo aregwa biraremereye cyane ku buryo my friend kumva yuko yapfa guhita ko abitsinda shabi ntago byoroshye pe. Nkibaza n'abanyamakuru babi, igitangazamakuru se kitazi kurambagiza men nyine tu ngiye hano biba byacanze nanjye nkeneye ko munyihera nani ibitekerezo byanyu hano muri commentaire twumve mwebwe, kuko buri umwe ntawe utaramufanaga, buri umwe yafanaga umwe, buri mufana yafanaga uwo ashaka hano, ariko mumbwire twumve, of course tumenye